Sinjye ubanje muri restaurant ra. Saya nene gice. Akwe. Zari ranyish. Karibu boss. Karibu. Karibu se ninji utandeba karibu bahitangira ku muryango. Bite? Mukiza boss. Avugura rurimi. Ah biterwa n'ururimi uvuga. Kuko ndirimo zose ngenda zivuga. Men mere za menu yanyu. Jatse kwani tushaka urashaka to twakubitewe n'ubushobozi bwawe kuko ntabwo nkubere mu mufuka wawe bitewe n'icyo ushaka kugeraho ushaka kurya kuko ndabona wenda no gupfa urana. Ubu icyo nshaka kiriho hano. Yes. Ubu subi ni ibiryo cyangwa ni menu. Icyo nshaka ni ibiryo. Uri murambwira ngo icyo nshaka kiri hano. Ya aka cyo kamaze ni kugira ngo ubashe kudutuma tukuzanira. Duhira mu mutwe gusa. Ubundi nagushaka kubyisomera ndarinda kubyisomera ngo Grand Ferrisingo Mara tu. Akoboso ko muri kuvuga nabi no kubera ko mushonje. Tu dufite ibintu byinshi byo gukora we. Kadogo. Tubazanira iki boss? Mufite ifiriti? Yego iraha. Nangahe? Icyatanu. Ye? 1500 y'amanyarwanda. Cyo muransetse. None se ibirayi ufashe ibiro bitanu by'ibirayi, sibyo? Ugafata ubuto. Ubukore isahani y'umuntu. Ugafata igitunguru ugafata ibyo byahura n'amafaranga cyatanu byajya munsi yayo ariko hano ni muri restaurant kuko twishyura umuriro twishyura abakozi kandi twishyura naho dukorera mwishyura umuriro none se boss kwita giwa ukawaje hano ni kugira ngo nyine nicara hano nkahanga nk'umuntu w'umubosi munyakire kandi ku giciro cyiza none se boss urashaka ukatuzi ifiriti koko umva reka nkubwire inkoko nangahe inkoko ni 3500 3500 mu isoko igura ngahe mu isoko igura ngahe nyine biba sinzi bisoko byitwa ni soko aho waguriye iyo nkubwiye 3500 ni umushwi ntabwo ari so nkoko nini kandi ndabona nawe ukeneye kurya imishwi tubazane iki se boss tondeho gatoya mbanze mbaza abashoferi banjye yes rudom bimeze bite kuba arimo kumpamagara ngo ikamyo ngo yaheze majerwa ikamyo imwe ubusa ziba n'iziza zose kuva mu gitondo sindarya kubera mwebwe ibi bintu by'amafuti by'amafuti buri kanya bampamagara bampamagara ngo mutware imodoka nawe muhanda babahagaritse bageze gute business yanjye irimo gupfa oya nta kibazo niba ari miliyoni 42 miliyoni 42 kandebe ya ndaza kohereza message ndaza kohereza message ako nukanyohereza message kuri WhatsApp umuntu w'umubosi ntabwo ujya kunyandikira biriya byo kuri WhatsApp ntabwo ndi mugenzi ntabwo tungana sibyo mfite ababosi turi ku rwego rumwe twandikirana kuri WhatsApp biriya byo kunyohereza udufoto dusekeje ibintu by'iki mugomba kuba serious mwa bashoferi mwe sibyo sawa reka mbanze ngire reka mbanze nje bose wana kuna kora protocol wavuze cyane cyangwa kiraza bose umva reka nkubwire bo kandebe eh bose nabasuzugiye nakora ngafero ifiriti ni cyatanu ko wambwiye ego ifiriti niba ari cyatanu ubu ngubu umuntu yizaniye ibirayi bye nangaye nawe umwe mukora discount bose boss ibintu umuntu nkawe uri kuvuga ibintu bya mashini uri kuvuga amafaranga ariko ba boss man genda shaka ifiriti sibyo ubundi mugahenda abantu twarize man twe twarize urumva peti nge nago nigize nkora muri restaurant sibyo sinagoze muri restaurant nkawe ariko twe twarize boss ariko mwa ntago ushobora kumenda gutyo cyane ariko mwarize nabi boss Arebic. Okay. Genda nkore ifiriti. Simbyo? Sini ikirayi ifiriti yavamo iramaza. Hanyuma umbarire ubuto mwakoresheje. Nimba ndi ubishye. Hari yapa. Bose binago bibaho hano muri restaurant. Namagara manager wawe. Mana nca ni njyewe ni nanjye uri guseriva
Okay, ntabwo ushobora kunkorera ifiriti ikirayi nakizaniye. Boss, ibi bintu uko ukora. Ako mwagiye mutekereza business. Kuki abanyarwanda mutazi business? Nakuranguriye, sibyo? Eh? Urashaka kundakaza none? Nakuranguriye. Boss, nibyo nibyo. Urishyura bibiri. Bibiri. Urongeje kandi na envelope byose to birimo. Impamvu nongeje nuko yakujye kumakazi kandi ifiriti zihari zari zateguye. Ngiye kongera guhata, ngiye kongera gushiramo amavuta, gucana iki byose kuko uwanduhije ngongeyeho 500. Kuki naje hano koko? Ariko abanyarwanda ntabwo bazi gukorera amafaranga. Okay. Unafite umururumba munini cyane ushobora kwakirirwa kibisi. Ngaho gikoremo sote simake. Birabita bibimanyu bibiri birabita tu ukoresha ubuto bwa senkani koko boss urishura bitatu repete je nangahe ni 800 yakuko 800 macye cyane boss nkurikije ukuntu wavugaga kubyerekeye majerwa mfite amafaranga menshi cyane 800 amafaranga macye cyane na amafaranga essence sigura ngahe ariko nta mfite imodoka se buriya boss mvira kunuza nushaka kumva imbere nta kintu ibintu byose Magani nani? Oh, muzingo spadipu na hano ziba mu gihugu. Ubu se haje niyo hazi nkumi hano ntiyajyaho ndimo kunywa ji cyangwa gafanta. Nese bose mujye kumuki. Sha mujye mureka. Kuba muri uyu mugi no gufungura amaso mana. Eh. Shiti biki. Kanumvire niba yakoze. Kanumvire niba yakoze bose. Akuri. A server ibiki gihe. Ubu ninjoro se nongera wafunguje kanyanga se cyangwa ko umuntu aha jewe cyewe muranchubira ah serveri ndakwirukana hano sibyo bas ngashaniye abantu basigaye bagurisha nabo yawurute zishyushye umva nasi nakuti ijana wicara ngiye reka nkubwire sibyo ntabwo nakuti ijana wicara se akiri no yawurute yumwe ariko umvira sibyo ureke n'inkweri ji kambamba basket tabani masa ni ngende crafton arakize umva hari ikintu nyishyuza ndamutse ngiye hari ikintu wanyishyuza ndakwishyuza iki wicaye muri restaurant ikindi wantesheje umwanya nagomba kuba nakira abandi ikindi wakoresheje ahantu hacu ngiye nkorere ino sote sibyo tuzanzanire fakturi sote ntabwo dukora sote hano dukora mwagiye mureka gupfusha ibiryo ubusa nakigukubita mu mutwe urumva nakigukubita mu mutwe aho mwagiye mureka kurakaza uzubundi we ngewe uzo amafaranga mfite kuri konti uzi ko mfite konti ebyiri ntabwo yumva mfite konti muri ngira konti muri banki urumva nkagira konti kuri facebook akawunti yanjye urumva konti mfite umenyere rero ibi byose ni ibyanjye iki kirayi ndakirya nijoro kora fakture gira vu gira vu gira vu erega bakoze menu bintu barunzeho ngo chicken wati ah boss mbonye gukora fakture bitari ngombwa nkurikije ibyo bakonsomye rwose cyane ni 2250 wabariye he nkurikije nyine nakoze icyo bita forufu buri kimwe cyose gifite igiciro cyacyo yego Eka mbabwire abantu baratandukanye sibyo abantu baratandukanye ngiye kujya kuza hano sibyo mba mbizi ko nje restaurant
Bambizi ko nje restaurant kandi restaurant muri ba nyembira ibyo unyishuza ngibarire ibi igihumbi ibyo cyondamo igihumbi igihumbi kiki cyakavuye wateje ikindi gihumbi cyaho wicaye iyo andi 300 kuba nahagutsare nkaza hano 300 ndagomba kuba nateze bisi iva Kimironko iza mu mugi 300 ikanazenguruka 50 rero nukubera ko wampaye kuri ji yawe ikaba yanyinduje mu kanwa nkaba ntaza kugura urubisi nayo nayo ngayo gusa 250 yego yatse nkwere Makara gacu gapfulukizo. Yavu. Shiraho andi 200 yo kuntuma. Wagiye wituma se. Kushubije mu gati boss kutaburi boss banza nyishure nzane nsane yanje urabanza nyishure boss nzane nsane yanje urabanza nyishure nzane nsane yanje urabanza nyishure